abantu bakora imibonano ihuza ibitsina cyane baba bari mu byago bike byo kurwara indwara y'umutima. Ubwo nushaka kubwita ubushakashatsi kuko nibyo tugiye kuvugaho uyu munsi nk'ibisanzwe, umumaro w'ibice nyibarukiro by'umubiri w'umuntu, igitsina cy'umugabo cyangwa cy'umugore ku buzima bwe, umumaro, akanyamuneza ndetse n'ibyishimo by'ubuzima, uburyohe bw'ibyo. Hano hakurikira ibiganiro inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima ikubita ni Mutanyi Rwanda. Niba utarakoze subscribe, reba munsi y'iyi video ukanda ahantu handitse iryo jambo nahagana iburyo subscribe, kuko uzajya ubona ibiganiro nk'ibi by'ubwenge mu buryo bworoshye n'ubigenza gutyo mu gihe kizaza. Tumaze ku 14 birenga, injira mu muryango. Iyi nitwa Samuel Mugisha, ndakugezaho ikiganiro. Ku muntu ufite igitsina gikora neza cyangwa se akabazi neza ko yahuza ibitsina mu buryo bwa nyabwo, ushatse wakwita ko uri umunyamahirwe akomeye cyane kuri iyi si. Reka tubisobanure niba uri muri icyo cyiciro. Bivuga ko ibitsina by'umuntu bigira umumaro ukomeye cyane ku mubiri muri rusange, atari ukubyara gusa no kororoka, ahubwo bigira kandi bisigasira ubuzima bwacu muri rusange. Ikibazo ni kimwe, igitsina cyawe ugikoresha ute, ugikoresha iki? Ibyishimo umuntu agira iyo ahuje ibitsina n'undi muntu runaka, uguhazwa cyangwa umunezero ugira, hari uburyo bishobora kugira uruhare rwiza n'umumaro ku mubiri wawe muri rusange, mu buryo wiyumva ndetse no ku buzima muri rusange. Ntabwo turi gushishikariza abantu kwishora mu busambanyi gusa igihe bibaye, turi ibintu ibyishimo bituruka mu guhuza ibitsina bigukorera. Ukigira ku byo mwita mwebwe ibyishimo bya nyuma, bivuga ko umuhangayiko uhita ujya ku kigero cyo hasi, uhita wikubita hasi, ni umuhangayiko cyangwa se stress. Ibinyabutabire bishinzwe uguhinduka kw'ibyiyumviro mu mubiri, mu bwonko, nka dopamine, endorphine ndetse na oxytocine, nibyo bikorwaho cyane byihuse igihe akanyamuneza kamutaha. Mu kugenza uku birumvikana, ibitsina n'ibikorwa byose bijyana nabyo bizwiho kugabanya ibyiyumviro by'umunaniro ndetse n'agahinda gasaze cyangwa se agahinda gakabije, depression. Ibyishimo bituruka mu guhuza ibitsina bifasha abantu batari bake gusinzira neza. Bizwi ko umuntu umaze gukora imibonano ihuza ibitsina n'utayikoze batajya batorera agatotsi rimwe iyo basinziriye, baramutse basinziriye rimwe birumvikana. Indwara nk'umuvuduko w'amaraso ukabije uri hejuru cyangwa se iyo umutima cyangwa se zibasira umutima, amahirwe y'izi ndwara ku muntu ukora imibonano ihuza ibitsina ngo burya bari make cyane. Ubudahangarwa bw'umubiri, bivuga ko guhuza ibitsina byongera ubudahangarwa bw'umubiri. Imibonano izwiho kuvura no kugabanya uburibwe mu buryo kamere, pain. Bivuga ko kandi ari igikorwa kizamura icyizere umuntu yigirira, self esteem. Umuntu wiyize nk'igihangange n'ikirangirire muri icyo gikorwa akenshi uzasanga yiyemera cyane. Imibonano ihuza ibitsina yatuma urukundo hagati y'abakundana rwiyongera kandi rugafata imizi, yakongera ukwiyumvanamo hagati y'aba babiri ku buryo aba ari ibintu byiza cyane. Izwi kandi nk'umwitozo ugorora umubiri nk'indi yose. Ugorora umubiri, oya, ukoresha umubiri. Umuntu wahuye n'umuntu runaka mu gikorwa gihuza ibitsina ntaba atandukanye n'undi wirukanse, ntaba atandukanye n'undi wirukanse ibirometero runaka. Uyu mwihariko ushyira imibonano ihuza ibitsina mu cyiciro cy'ibintu birinda indwara z'akarande, chronic disease, cancer ndetse n'izibasira umutima. Kwahagira mu gihe cyangwa se kwahagira kubaho mu gihe cyangwa se iyo uri mu gikorwa ibintu nk'ibyo ngibyo. Reka tuvuge ku mumaro wo kwibaruka kandi. Mu bagore, ibitsina nk'urugingo rutanga amagi ashobora kwakira intangangabo runaka z'umugabo ngo bareme umwana, uruhinja, batanga ubuzima bushyashya. Intangangabo zikorwa n'umugabo. Kubyara ntawe utazi ko ari ingenzi cyane mu kurema ubuzima bushyashya, ndetse ikiremwa runaka kigakomeza kubaho yewe no mu nyamaswa nuko bimeze. Imisemburo myibarukiro, nko ku bagabo igitsina nk'urugingo gikora umusemburo uzwi nka testosterone, ingenzi cyane mu kurema ibimenyetso biranga abagabo nk'ubwanwa, uruhara, amatuza, ijwi riremereye, ijwi ryo mu gituza ry'umugabo nyine. Yewe kandi uyu musemburo unagira uruhare mu kwibaruka kwe nk'umugabo. Mu bagore, intangangore zikora icyitwa estrogen n'umusemburo, progesterone n'undi musemburo, yose igenzura uburumbuke ndetse no gutwita mu bagore. Turi kuvuga ku mumaro w'ibice bikoreshwa mu guhuza ibitsina. Imisemburo nk'iyo igira uruhare kandi mu kugena uburemere no gukomera kw'amagufa, imikaya cyangwa se imitsi, ndetse no kugena imbaraga ziri mu mubiri. Ibitsina byombi ku bagore cyangwa abagabo bigira uruhare mu gikorwa gihuza ibitsina, birumvikana ibyo ngibyo.
gusa ubuzima bwiza bwo guhuza ibitsina bigira uruhare nanone rukomeye cyane mu kuba neza cyangwa se no kwiyumva neza muri rusange ku muntu runaka biterwa. Twabibonye, imibonano ihuza ibitsina ihoraho ishobora gutuma umutima wawe ugira ubuzima bwiza, umuvuduko w'amaraso ukaba mwiza ku kigero cyiza, ubudahangarwa bw'umubiri bukiyongera, umuhangayiko ukagabanuka, akanyamuneza kakiyongera, amarangamutima yawe uburyo wiyumva ukiyumva neza kubera iki gikorwa. Kongera urukundo hagati y'abantu babiri n'umubano bafitanye igihe bahuza ibitsina, uyu n'undi mumaro ibitsina ushatse wabyita ko ari agatangaza. Nibyo byari bigize video y'uyu munsi, nizere ko mwanyuzwe. Ntiwibagirwe guhereza ikiganiro like ndetse ugisangize inshuti zawe kigere kuri benshi. Ikirahuri cyawe no gushyira indi video wareba kirebe nayo ni nziza cyane, uraza kuyikunda. Ngira ko tuzasubira gutaha, reba iyo video ndabemera cyane, murabizi.